criare Moshiro Taniza Kose, Urwanda n'igihugu kitoroshye nyine kubera amateka. Murakaba abanyarwanda, abanyarwandakazi, mwebwe muri hariya mu Rwanda rwa Gasabo, namwe muri mu Rwanda rwo hirya no hino ku isi, nongeye kubasuhuza dore wa mutima usemboriza urukundo. Nifuza ko abanyarwanda mwese mugerageza gukundana nubwo bwose bitoroshye kubera ibyo twaciyemo byaduciyemo ibice. Mba nacanye amatara menshi nyine ase nkuko narabwiye asemboriza la resilience, yandi yerekana ko niba uri mu icuraburindi uzagera ukabona urumuri. Birasaba yuko ugira resilience ugahirimbana, noneho ibindi ukabitura Imana yandi yo mu ijuru cyangwa se Imana amahirwe nk'uko abanyarwanda babivuga. Makaho rero karibu tena kuri Kabeho Kanyarwanda, one people one revolution, shene yanyu. Nongere mbibutse gukora subscribe, hanyuma mukanashyiraho igikumwe kugira ngo mbese mutere inkunga shene yanyu, muvuga ko mukunda, hanyuma mukanasharinga iki kino kiganiro igihe ubona nyine hari icyo wavanyemo ukagipartaja cyane n'abandi kugira ngo nabo bagire icyo bavanamo. Ikindi nongere mbibutse yuko nk'uko mwasabye gushyiraho konte bankaire ngo muzajye muntera inkunga mumpa agahimbaza musti, nayishyizeho ntegereje nyine yuko munyeganyega, urabyumva ko munyeganyega kugira muntera inkunga. Mbese numve mfite, ntago mbasaba kunkiza, ariko numve ndankuraje, mvuga ni ibyo nkora bifite akamaro, voilà. Kubera ko njyewe sinkora ibiganiro ngamije ama views no kuganya amafaranga menshi, ndamutse mbishatse nabikora, ariko ubwo nahindura la ligne editoriale nyine ajya ariko ndi kukomanta za actualite nk'abandi bose, ariko murumva ko ibyo ngibyo ntago bijyanye nanjye kwa ubwo. Rero kugira ngo nyine nkomeze nfunctione, ngire courage yo functiona, birasaba yuko mwebwe bake beza banjye nyine nyereka ko mushyigikiye kwa atari kubimbwira mu magambo gusa. D'accord, voilà kwa ubu ngubu ndagira ngo dukomeze. Ni mwabonye ni parti ya kabiri ya cya kiganiro nakoze ubushize yekebo Rwanda classified, nise ngo boom classified numero ya mbere, parti ya mbere, ubu ngubu ni parti ya kabiri. Ushobora kwibaza impamvu nyine mbigarukaho, kandi byarabaye mu kwa kane nyine n'iryabya irya dosiye nyine yasohotse, ya proje yasohotse, ariko nkuko nabivuze ubushize en fait c'était ni dosiye intemporelle kubera impamvu nk'ebyiri. Iya mbere ni uko abakonsovye iriya proje nyine bayikonsovye comme une campagne. Vuga ngo campagne rero iretanda sur le terme moi mid and long term, nibutse ko nyine ari proje ababikoze bemvestiremo miliyoni ebyiri z'idolari, kuko babivuze
milioni di dollari, facciamo la, donc, ressource finanziaria. C'è quand même incroyable, Kugahugu in Rwanda. Girango, gli amici occidentali investono milioni di dollari, sono la campagna contro il regime lunaca di Agahugu in Rwanda. Regime di Agahugu in Rwanda. E non è un vita senso. Benvestiamo le risorse umane, abanyamakuru barenze 50. Kandi baba gara report nko nabo zishovura nabyo ni ibintu bidasanzwe hanyuma ba deploy muri media 17 zo mu gihugu 11 ikomeye cyane muri oxida nyine kandi bifasha u Rwanda byose n'abyo donc ba konsolvye comme une campagne ntago byari ibintu bavuga ngo turabikoze birangira hanga uravuga ko ni kimwe ni campagne igamije iki igamije buhoro buhoro sur le long terme akuretse ko bayitangiye nyine avec fracas igamije nyine kudeconstruire ukuvuga mbese kongera gusenya buhoro buhoro image nziza Perezida Paul Kagame na regime bari bamaze imyaka 30 bafite muri oxida muri opinion occidentale mu bene gihugu bagize rino yo gunyinya muri oxida iyo image barayidekonstruiza kubera ko nubundi biyemeje kuyidekonstruire ko nubundi nibo bayubatse muri imyaka 30 ishize nima donc ninko gutegura opinion yabo yuko wa muntu bari bashyize kuri pedestal ya regime bari bashyize kuri pedestal baje kubona none uko ari mbi cyangwa se hagataho yabaye mbi none ngo bategure opinion yuko barimo bapanga ukuntu bazayikuraho iyo regime rajumva cyangwa bayitegura bavuga bati nimubona dukoze ibintu byo azabyo bigamije kuyikuraho no kuyifrapa ati ntibizabatangaza icyo nicyo gitekerezo urumva rero kandi ikindi cya kabiri gituma nyine mbigarukaho nuko koko nkuko tubibona ya bombe nyine yabaye badabomu nkuko nabivuze ubushize hari ibintu byagiye biba bisa nyina result bigaragara ko result iyo kampanye iriya kampanye navuze ko bavestishemo ressources z'umutungo bakanevisamo ressources humaines bakanevestisamo na infrastructure uko bakoresha za media nyinshi bikoresho etc ariko bavestishemo n'umwanya mwinshi udasanzwe ko ni projet bakoze amezi umunani te impressionnant amezi umunani abanyamakuru bari kuri uwo mushinga bakora za voyage ku isi hose kugira ngo bajye gushaka data doko ibintu byapfuye ibyo bashaka gukora za preuve bashaka za témoignage testimonies aba witnesses b'abanyarwanda n'abanyamahanga hirya no hino ku isi twabonye ko bagiye no muri Australia hose barabivuze ibihugu byose bagiye za Afrika du Sud anose muri Afrika partout donc voilà rero twabonye result y'iyo mushinga ko byatangiye kugaragara nyine byanise badaboom ko hari ibintu bigaragara koko nuko navuze mu kiganiro cy'ushize utara kirebye wundi kwibutsa nyine ariko byo kukireba ari ibintu byagiye biba bigaragaza ko byajegeje biri kujegeza regime ya Perezida Kagame mu byo navuze ndetse hari byo nibagiwe hari ikintu nibagiye yuko Union Européenne ngo ngubye gusa kuza yuko iza ishaka ngo kuhagarika amafaranga miliyoni 20 bacagwa Paul Kagame pour son kuri ruya rugamba rwana muri Mozambique
uko nyine biri kuri bombori bombori, hari ibihugu biri kubyopozaho byinshi kandi bikomeye by'abazungu, hari bariya Abanyamerika, le département américain, c'était un organisme del département américain ya aherutse gusohora raporo ikora warning yuko abantu bashaka kuinvestinga mu Rwanda bagomba gukora attention kuko regime y'u Rwanda atari idatanga espace favorable pour les investissements, bakavuga yuko ibimeze nabi ko zose leta abategetsi ishyaka ariko ubutegetsi yabyigaruriye yuko hatari transparence yuko hari corruption n'ibindi byinshi cyane, hari n'ibindi byabaye ngira ngo murabizi. Birya bya Katari navuze, hari umuntu hano wagiye muri commentaire nyine afurapa ngo na ngo ibya Katari ngo ndi kubivuga ngo mbivanye muri imagination yanjye. Jyewe nabwiye yuko nk'uko nabivuze ubushize, ibyo nkora c'est un essai d'interprétation, urumva, ni ukwinterpreta ibyo. Donc ntabwo mvuga ko ari ivanjiri, ni njyewe muntu wa mbere wakwifuza yuko hariya nibeshye kuri Katari, yuko Katari collaboration yawe n'u Rwanda cyane cyane muri uyu mushinga wa aeroport n'ibira bya Rwanda, yuko hatarimo ubukonje. Byanshimisha hatarimo ubukonje kuko nk'uko nabivuze mu biganiro byashize, njyewe biriya vision ya Paul Kagame yo kugira u Rwanda nka hub muri kariya kare, une plaque tournante muri kariya karere, kugira amafaranga aze mu gihugu, kugira za serivisi nziza, aeroport imeze neza, indege zikora neza n'ibindi byose maze iminsi mvuga mu biganiro nakoze, aho nibyo nakoranye no kwa Ruhashya, etc. Ndi muntu wa mbere ushyigikiye iyo perspective. Donc rero Katari nakuvuza ko byaba bimeze neza, j'espère ko bimeze neza, ariko nkuko nifuwa nyine mba ndikora interpretation. Voilà, donc rero turabona za signe nk'izo suko biri bodaboda, ni ukuvuga ngo bishobora nyine kuzakomeza, nabyumva bishobora kuzakomeza. Ikindi ni uko impamvu yuko biri intemporel, nuko nabivuze njye mbona bizadetermina inclination nshya ya regime ya Perezida Paul Kagame, kugira ngo nyine kubera ko iriya ni fracture ikomeye, bizadetermina inclination nshya kuko regime ya Paul Kagame igomba kwiadapta kuri biriya no kugerageza kwidefanda. Niyidefanda uko yidefanda ibyo izakora bizahindura uburyo regime ifunksiona, iyo ni kwidefanda. Ikindi kwiadapta ni ukuvuga ngo ibyo bayiroprosha nabo akaba yavuga ati ahangaha wa mugani kujya unagoma kujyana konfuri nabo reka nadapte ni konforme. Niba akonsidera yuko akeneye gukomezanya partnership nabo cyangwa akaba akonsidera yuko koko konfuri ikomeje ikazavamo za krize nyinshi bamuhirika, tuzagenda twobuseriva nyine ukuntu regime yiyadapta cyangwa ikombata etc. Imwe muri za komba twabonye yahise yangaje akomba nuko nawe deploye za rezo ze bahise bariyajisangira, mwarabibonye habonetse aba intelektuele bagera kuri 31 mu Faransa banditse une tribune nabo bataka iriya proje, mwarabibonye byahise byarasohotse
n'abantu be nawe b'abazungu bakoze nyine bakoze reaction yo kumudefanda no ku murabyibuka kwa donc ubwo hari n'ibindi ari gukora munsi y'ameza nawe kugira ngo adeza mose boom badabu uko abikora niko nyine niko bya bimwe byari mati bindi tubwo tuzayibona nabwo ari ubwa mbere regime ya Paul Kagame ubu ni ubwa kabiri igiye kugira nyine inclinaison kandi bikagaragara iya mbere yabaye nge nayo nyiri hariya mu Rwanda ndi hafi kwava cyo koraga igihe Nyamwasa yahungaga General Nyamwasa ahunga namaze imyaka itandatu n'igice mba mu Rwanda donc urumva ngo nayabone bagukoresha imizi ko nini narabayeho n'umuyobozi ndi no muri biro politique FPR nabaye umwanya muto hanyuma ndakora mba consultant montana za business area etc ubona kujya gukoresha imizi Nyamwasa ahunze aragenda niwe ahunze nyuma yahunze nyuma ya Colonel Karegeya na Rudasingwa Théogène n'uwitwa Gérard Gahima nyine wari procureur ukomeye cyane un procureur emblématique na wundi urabaho wagize impact nk'iya Gérard Gahima urumva yarasohotse akomeye azi regime etc. Gasingwa nawe muzi byatetse yaba secretary general wa FPR ari docteur Ametsi ari major mu ngabo aba directeur de cabinet president aba ambassadeur etc. Aho se colonel Karegeya muzi ko yari yoteka service interno externo ya intelligence mu Rwanda nawe yari umuntu ugikunyuza ari mu bantu bohejwe cyane bakomeye bari igihugu bafatanya na Paul Kagame kuri iyo abo rero Nyamwasa asohotse muzi ko bahise bandika Rwanda briefing i document basohoye boom yari boom boom briefing kwa inayo bayi badabumu nyine ko yaje kuvamo ibihingi aranisibira badabumu bivamo kwiyariya n'abaga utanza ha bakora P5 iki badabumu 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 urabyumva icyabaye rero nuko narabyiboneye nabyo observe regime ya Paul Kagame yarahindutse kuko yabaye obligé yo kuko cyari kintu gikomeye cyane yaba obligé yo kwangaja le combat d'abord contre iyo bombe de Mazamusa ariko none haraniyadapta mu gihugu nyine ahindura ingoma ye kuko twabonye ko ingoma y'icyo gihe yari ishingiye kuri fiefu fiefu y'abatutsi ariko harimo su fiefu y'abavuye Uganda abo bita basaja horaho bose banditse iyo nyine n'abantu b'ikonyozi bavuye Uganda urumva ni nkaho branche yari yicayeho y'igiti nuko ishami ry'igiti yari yicayeho ryasaga n'iritemwe risa n'igiye guhirima ryose nuko babasaje kandi yose ari Museveni nyine uri ku pilota nuko Kagame itangaje arukomba ashyira ikibyimbye arakimena na Museveni yamwabibonye afunga n'imipaka ya n'ikibisabimena noneho anakora nyine reorganisation ya regime ye nuko kugira ngo ataguma kucara ku ishami rya basaja kubitasi bumu hasi kwamo donko ibyo byose rero mu kubikora byahinduye nyine imikorere ya regime mwaribonye kwa regime a vraiment changé
kandi yashanje muri sens ya radicalisation. Ubu ngubu rero, ubu ngubu tuzareba muri sens izashanje ariko izashanje. Yose rero nicyo tumambika. Uyu munsi rero muri part 1, part 2 ndagira ngo tuganire vuze nyine bushize naberetse ya triangle renversé y grade analyse nyine twakoresheje tuvuga twerekana nyine yuko abazungu uyu muprezida Paul Kagame agomba kudiringa mu imonde y'abazungu occidental itari homogene nayo irimo za kivesti ubwo ndajya uturebe abazungu Paul Kagame bashaka kumufrapa nibande abashaka igihanga cya Paul Kagame na abahe abazungu ikindi ni kuki bagishaka hanyuma turebe za Louvier nawe le Louvier ni ukuvuga intwaro Paul Kagame nawe afite za Louvier yakoresha kugira ngo muri iyi monde y'abazungu nawe kugira ngo gerageze zimufashe d'abord kwidefanda ariko ame muta bamufashe no kumugira inama ukuntu yakwiadapta kugira ngo yevite za crise za conflit zikomeye zizavamo crise ko za Louvier zirahari nk'uko tuza kubireba mu kanya nk'uko naretse rero bushize anavuga ko nyine adiringa na nikote ya za institution kanadiringa na za milieu. Et voilà. Kwagomba no kudiringa nyine na un conflit tavuga izina ryawe iba fe clivage tavuga iba hagati y'abanyamerika bangurusatu na France ati. Ahangaha mu donc icyo twabonye muri ria projet yasohotse Rwanda Classified twabonye ko abari abanyamakuru bose cyangwa hafi ya bose na ziriya media bapubliyemo zose cyangwa hafi ya zose ari abanyamakuru de gauche donc ni monde de gauche et du centre gauche muri buku bushize nabi basobanura ngaha donc aussi na basobanaga yuko za le monde politique yo mu Buraya donc il traverse par des clivages idéologiques zero groupa mu ma branche atatu la gauche la centre la droite ntabwo ariko icyo ngira ngo uvuge ntabwo biri tranché nguwe ngo la droite imeze icya hakamo ligne de démarcation la gauche imeze icya hakamo ligne de démarcation ari hakaba ligne de démarcation nanone ni na mpamvu nyine hari centre en fait hari un continuum cyo nakwita continuum idéologique kuva kuri extrême gauche kugera kuri extrême droite donc nous kuva ngo il y a un continuum comme ça noneho en fait za nuance na donc les lignes de démarcation araho zigera zikaba ziri grise kwa gray urumva niyo mpamvu nyine haba uko nabivuze muri centre niho bikinirwa muri centre habamo un centre igana kuri droite ngo nabivuze ni centre igana kuri gauche ibyo twabonye arahangaha nuko abanyamakuru bari abo bose na ziriya media zibarizwa muri centre gauche na gauche ndetse na extreme gauche ho gakeya nka Marianne yo mu Faransa burya ni kwayibara muri extreme gauche ko urabyumva
ya media irimo Natasha Polonio ndibigeze u Rwanda rwareze ko akana genocide akanabura nani ni uyobora Marianne Natasha Polonio bon ibirero lo centre gauche e la gauche nibyo muri occidentano bita la sociodemocrazia. No, kuvuga ngo muri make Paul Kagame ahanganye na sociodemocrazia occidentale. Ahanga kuri iyi nivu ahanga. Ahanganye n'aba aba centre gauche. Ariko surtout le centre gauche. Kuko nka Macron, Macron urya urabona yumvikana Paul Kagame, we il est centre droit. Ya mouvement ya Macron yitwa En Marche, c'est un mouvement de centre écoutant de la droite. L'avion là. Alors, comme vous connaissez, le centre étant vers la droite, naïo, quoi, quand même, le centre, t'as vraiment la droite. Il lui fait tout tout, nous a exigeance, et il n'est que pour le Kagame. Trois accusés, Donc on comme ayonye donc wenda nakwibutsa ibinyamakuru bimwe na bimwe muzija bya bijemo bi gauche na centre na centre gauche muri États-Unis muziki nyama ku New York Times cyatubwiye nyine wanda classified kiri ni cyama ku New York nyine cyabiterekere kiri centre gauche ariko hari n'ibindi byo muri États-Unis byatubwiye nuko ubwo murabyi Mon français, le monde, c'était Kinya Macro, qui avait intellectuel, le centre gauche. Radio France, Radio France. Donc, aux îles à médias, les arrêtants, en général, en Occident, ils ont dit qu'ils avaient un macro, ils ont dit intellectuel, qui avait un tora à gauche et centre. Marianne nyine murezi mu Faransa nyine ukunze kuva centre gauche kita vers extrême gauche le Guardian mu Bwongereza murezi média de centre gauche le Spiegel mu Budage même chose mu Bubiligi ari za média za centre gauche za publié le Soir muziko la Libre Belgique muziko ta publié nyine kuko la Libre Belgique c'était média de droite en fait. Droite et centre droit. Bon, la RTBF, etc. Non, mais Flandre, ni les médias, surtout si vous avez écrit les partis chrétiens flamands. Il y a ça, vous avez dit qu'il y en a d'ailleurs, mais on va tirer. Voilà. Mon Israël, il y a un engagement Israël, arrête, il y a. Participer à des projets, c'est un média. Quoi, c'est un média de gauche. Il y a un Canada, il y a un Netanyahu, il y a un Netanyahu, il y a un Paul Kagame, Netanyahu, il y a une droite. C'est un faux con. Nous avons dit les médias qui sont au Canada, ou au Suisse, les médias qui ont publié un projet. Nous avons Autriche, etc. En principe. Donc, quoi, Hafi ya zose ziri muri ya mouvance ideologique navuze la sociodémocratie occidentale kubera iki la sociodémocratie occidentale ihanganye na Kagame kandi n'ukuva kera yo twabonye nuko kuva Paul Kagame yajya ku butegetsi za regime zinaha iyo ziyobowe na des partis de la sociodémocratie. Mais il y a quelques exceptions. Il y a Agitani. Agitani, en fait, il y a Chidichiwe Nabos.
kubera genocide niki bamuhaye bya ndi navuze ubushize nk'abandi bamuhaye umwitangirizwa urumva bamuhaye umwitangirizwa bavuga bati kubera ko agomba kubaka nyine nyuma ya genocide akubaka sistemu ye akubaka igihugu avuga ko cyasenyutse nyine gutangira kuri zero bati tugomba kwihanganira ibintu byinshi tukamira iminyorogoto etc batagomba kuba kumwe n'ubwiyunge kandi noneho bakana ibyo akoze byose bakabikorera nyine promotion banavuga ko ari byiza etc za media n'ibiki byose bya gacaca yuko bya resilience y'abatutsi bavuga ko bene kubera impisho ya Paul Kagame leadership ku batutsi bemeye kubana n'ababiciye byose bagatanga imbabazi akaba reconciliation ubumwe n'ubwiyunge etc n'ibindi byinshi cyane kubaka igihugu ekonomi y'igihugu la vision économique ya Paul Kagame bavuga ko n'ibindi byinshi cyane donc aravuga ati rero ntago tugomba kumukoma mu nkokora ati reka tumuhe jari ndetse kongereho na butamwa ti ibyangenda tuzaba ture urabyumva afise parigo ese mu yandi magambo nuko mugimo tujuze mu rurimi rw'ikiganza kwa Ils lui ont donné le beurre, plus l'argent du beurre. Le sourire de la laitière. Le sourire radieux de Kamala Harris. Voilà, il y a tout ça. Il y a un sourire. La Brigitte m'a cru qu'on était que le sourire est à l'intérieur de la tienne. Pas drôle. Bon, encore la chaîne. Sans déconner, on aurait un iné. N'y a pas de niveau aussi. Et si tu as moi, à sourire, tu l'as bien. Quand tu es la récréation, il s'amène au courant. Il y a un goût. Bon, bah, quand tu es tout exigeant, comme tu as dit, il y a un gars comme frappe. Nabyumva icyo amahora rero niki icyo twabonye donc yagiye donc wagirana utubazo na za social democracy muzi Obama ntago babanye neza wabanye neza muri social democracy ni Clinton nyine donc Clinton niyo babanye neza ko byari bigitangira yese Bush babanye neza nko turakubona ko ari a droite Bushobanye neza uzuko yavukoze na visite mu Rwanda iminsi ingahe karaharara c'est exceptionnel Clinton atara naharaye Clinton nubwo nyine we babanye neza ariko chef d'état américain kuyaze arare mu Rwanda mu gahugu mu Rwanda ni ibintu bidasanzwe ariko Bush yabikoze sinzi impamvu Trump atabikoze Trump nuko era sa personnalité no voilà ariko Obama babanye nabi yari tandi relation ya Obama na Kagame kimwe nuko igihe cyose muri Leta Zunze hariho le demokrati bari tandi hagati yabo na Netanyahu donc nkunda gukomparisa n'u Rwanda muzabona impamvu bon mu Faransa Sarkozy yaraje mitaravuyeho nyuma ajyaho Chirac bibaye bitandi no Chirac ntabwo byari tandi cyane ariko kubera ko ari akiri contention Paul Kagame nyine yagifrapa Faransa kubera ajya genocide n'iki nubwo Chirac yari a droite ariko ntabwo reconciliation ntiyakunze Paul Kagame yari akiri tandi bikaba ko banamwoherezaga bagerageza kanga yigeze kwiruka no mu ministre w'umufaransa muri stade ku mugaragaro
asenya ntuza asenya centre culturel etc kiriya gihe urwanda ari rwo rwagoye Chirac noneho Sarkozy aje no hajyaho Hollande ntibatandi iguma kubatandi Sarkozy aje niwe watangiye nyine etc nyuma bikomezanya na Macron. Poi Sarkozy yaraje, Hollande yakurikiye Sarkozy. Sarkozy yashatse kudezamusa biratangira, Hollande aje bisubira udubeho gatoya. Nyuma Macron aje aradezamusa. Donc, la socialdemocratie ntabiba nyine. Pourquoi? Kubera iki? Icyambere nkeka ko gikomeye cyane ni le choix stratégique que Paul Kagame yafashe. Muri relation ze na ni monde occidental muri sa lancée révolutionnaire ko yashaguje doko yahinduye ibintu byinshi cyane mu Rwanda nyine uko tubizi yanahinduye paradigme diplomatique avec West ariko même avec l'Afrique tutabona muzi ko kubwa Habyarimana no kubwa Kayibanda zari regime utozo twakwita traditionnel bo bafokasingaga cyane kuri ivore y'itriangle baga considera yuko bagomba kubana cyane cyane na za institution z'iburayi aba presida guverinoma zabo aba ministre aba senateur zo muri occidental ntabwo bitaga cyane kuri za milieu les multinationales les milieux religieux habituellement bajyaga bamwinvita kujya gusenga ibya bindi bya breakfast prayers muri États-Unis batume bamuseveni bagiye n'abantu benshi cyane akana kujyayo kohereza nk'umuministre w'umuporoso mu Rwanda yireke ntabwo yaba yirandaga konte ya influence y'ibyo bintu bya za religion ago simbizi ntabwo yari afite wenda bajyana amababu bamusobanura uko bimeze naho Paul Kagame we yarahinduye we afokasinga hariya kurusha ahangaha nibyo tubona kuva mu myaka 30 nk'iyo Paul Kagame voyage mwabonye ko bigaragara rwose ya voyage muziko voyage nibura nka birenze rimwe mu cyumweru hayo amoyen average ko mu mwaka wa 2022 ariko akivuyaje cyane muri oxida hari igihe yavuyajaga fajaga n'ahandi hose ubiteranije ariko nyine akenshi byaga ari muri oxida yavuyajaga inshuro zirenze 52 mu mwaka no tukabona yuko icyagaragara nuko aho yagenda akabonana n'abantu bategetsi bangaha ni hakeye akenshi yabaga agiye aha kubonana n'abantu tutazi batazwi abantu bo muri izi miriyo abayobozi b'ibi sosiyete abitwa Warren Buffett abamiliyarderi Bill Gates n'abandi benshi muri abazi ko akabagira ari inshuti ze akabonana n'abantu bo muri za miliyoro jeo yakorana n'ibyo nyine by'amasengesho bya prayers yakabikora n'i Kigali n'iki bakanaza abantu b'ibikonyozi b'aba pastori bakaze hariya mu influence politique muri États-Unis akabonana na za organisation internationale akanaplasona n'abantu be benshi cyane muri za poste zikomeye zo muri organisation internationale iyo ngibyo byo ntiyo bikora l'organisation internationale ils savent ariko muza abantu bakomeye Paul Kagame afashe muri organisation internationale y'abanyarwanda ahitwa barugwabiza bitwa bakiraho bitwa bishiki wabo bitwa banoza ba Donat Kaberuka bitwa n'abandi benshi cyane benshi cyane abo nibagiwe noneho akanabona na za lobby cyane cyane irya lobby y'abayahudi yitwa AIPAC nibyo Habyarimana yazimbye bizivanye AIPAC yo muri Etats Unis ubwo yajya no mu Faransa akabona za lobby z'abazi aya kubwira bakucineri n'abakiguse
niyo baba batakira abategetsi bakucirira abandi nage ndakabona akabareho nabo nabo mu Bwongereza tuzi. Alors ikizwi nuko muri hano muri binavuze bya politique occidentale interne aba muri izimire uretse byabayeho ndingaza mention spéciale ndaza kwivuga kwayo ariko ubundi zino milieu z'ahangaha navuze haruguru by'amasosiyete byose bikunze gutora a droite ahangaha a droite ntabwo ari abasosiyodemokrate urabyumva abantu niyo abanyamafaranga niki ntabwo bakunze kuba abasosiyodemokrate nk'uko nigeze kubabwira la sosiyodemokrasi ni c'est pour la redistribution abantu bashaka kumutunga usaranganywa bagira gutekunye abakize basoreshwa byinshi tutarumva ntabwo abangaba baba bashyigikira kenshi la droite yumvikana ko mu perezida muri Afurika wibanira cyane cyane n'aba aba n'abanye na hano muri politiki ababanye na za n'abanyapolitike do droite c'est normal ubwo urumva nta kuntu la sosiyodemokrasi yamukunda aba hazamo friction kwa iki kintu se yefu vachement important yumva meme nubwo bwose mu Rwanda tugendera kuri za ideologie nationaliste nyine mvuga ni Paul Kagame fifu donc we ayobora igihugu kubera ko ashingiye ku batutsi nyine ari wamugije ku butegetsi n'ibyo akora byose akaba agomba nyine kwirinda nyine kubarakaza cyane ko bamushyize ku butegetsi batutsi ariko même sur le plan philosophique et surtout même sur le plan philosophique Paul Kagame n'umuliberal mu Rwanda donc yumurebye ukuntu observe nyine sa politique cyane cyane la politique économique son orientation économique est libérale kandi yarabivuze kubagera ku butegetsi njyewe ndibuka en tout cas nyigera mu Rwanda ibyo nahagaze ariko mbite naba ari byo ntimonya naye mu Rwanda mara umwaka ndaho nyine nyuma bangize umuyobozi nyuma y'iminsi itatu bakimara kungira umuyobozi niyo habaye umushyikira ya manama bakora y'umushyikirano y'abayobozi bakirotira ahantu byabereye Butare none iki ibi nama bikajya bibera muri auditorium y'Inesi ndibuka teme iyo nama teme iyo retreat insanganyamatsiko byari kuvuga ngo Rwanda rugomba kuba nka Rwanda cyitwa Rwanda limited cyangwa Rwanda indiko bimwibyo niko niyo insanganyamatsiko cyo noneho president Paul Kagame prononce un discours fondateur icyo gihe avuga ku Rwanda rugomba kuba gere nka company private company aragira rugomba kuba gere ntabwo ruzaba private company ku gihe nyine ariko rugomba kuba gere avec les préceptes de gestion za company donc on va vraiment c'est dans l'ultra libéralisme assumé. Ouais, vous quand koko yo ubona nyine uko bikora kwa je ryo gukingwa na koko ngo. Atwa mu economic kwa. Voilà kwa. Ikindi nuko donc no muri n'umuntu Paul Kagame mu définition sur le plan idéologique, économique, non libérale.
ibi nabyo mitandukanye cyane na Habyarimana. Habyarimana nayo we imyaka myinshi ya mbere, imyaka ya mbere tukavuga muri za zane 80 yidefinisaga nk'umu socialiste kwa abyumva kugeza ubwo ageza aho ahindura akavuno gakeya igifiza nk'umuntu wa centre droit donc ya prononcé nawe discours fondateur icyo gihe avuga ko ekonomi y'u Rwanda ubu ngubu igomba kuba l'idéologie économique y'u Rwanda ayita libéralisme planifié no kuvuga ngo ça va être il va virer vers la droite ariko avec des politiques de planification zo kwaleja la sauvage le caractère sauvage nyine ya za politique de droite niko yabidefinitiye avuga discours ndetse haba débat mu ba socio-économiste kugira abantu bari batangiye no yabavuga etc. Nibuka lo débat yabaye mu kinyamakuru cy'itora dialogue cyandikaga ama intellectuel abantu bari yashyeho cyane bavuga bati se iyo ideologie nshya uzanye ko liberalisme bayiplanifia bate ibintu nibyo ntabwo nibitindanga ikindi nuko Paul Kagame ibi bya social democracy yaba Paul Kagame akirwana kuko iyo muri deri ari muri rebellion ayobora rebellion mu madiskuru akora muri za intervention akunda kudefinisha uburyo azategeka igihugu aramutse agifashe imisiyoni nta na rimwe tuzi muri discours za Kagame cyangwa muri intervention yigeze avuga la social democracy yigeze avuga meme ijambo demokarasi ntabwo yajyaga bivuga naho agereye ku butegetsi igihe cyose yabumburaga umuntu wavuze demokarasi yihutiraga kongera ati it can't apply here kavuga ako kandi ati ntabwo byo byakora hano nyine la demokarasi a l'occidental kwa très clairement ushaka kumuroprosha ikindi na rimwe Paul Kagame ajya akora ibintu atavuze aba yarabivuze urabyumva Paul Kagame ntabwo ari umu social democrate ariko nkuko navuze mu kanya wenda tuzakora kubira tuzari ukuntu ingoma ye igiye kwiyinkirina yiadapta ko nkuko nabwiye Habyarimana we yageze aho atangiye Habyarimana yari yadapta ko ni ya periode yabonaga mu Rwanda hatangiye kuziba abantu batangiye kugwanya amafaranga havuka y'amakaritsiye haje kuza ibintu bya aferisme basikaje bari gufeta za miliyari hatangiye kuza ya makaritsiye za Remera za Kakiru n'abakire na za kicuje batangiye kubaka amavila ibiki byose bitangiye kugira ari amafaranga nyine yavuye muri za mu makawa bibaga ku bwa igiye nyine mu Uganda n'iki byose babiza mu Rwanda batangiye kuza aferisme noneho ubwo rero nyine Perezida Paul Kagame nawe mumbare byari bya ari kibazo cyari kibaye muri recording no cyo navuga nyine Habyarimana yari yadapse yari yadapse nyine yadapta sa son ideologie économique ubwo wenda Paul Kagame nawe ashobora kwiyadapta akagenda buhoro buhoro ava kuri agabanya liberalisme yongera un peu la socio demokarasi ikindi kintu uvuga ko Paul Kagame yaba yarapfuye na la socio demokarasi occidentale nibyo yari navuze yuko abangaba baratorwa nyine nkuko nabivuze baba bari tributaire ya opinion z'inahangaha
D'accord? E esomo yugo byabo. Nubwo bwose nyine nkuko navuze ubushize ibihugu izo opinion zo muri Occident zitinteresa cyane kuri Afurika. Ariko hari ibintu bibiri. Icya mbere nuko u Rwanda nkuko nabwiye proje Nouveau Rwanda rushya hari kamemo abantu bayiyenteresaho cyane. Hari za nishe nyine muri Occident muri za bintu muri za societe civile yinteresa ku Rwanda cyane. D'abord kubera ibyabaye mu Rwanda ari amahano genocide n'ibiki byose hari abazungu b'inaha ngaha muri Occident. Kuko ibyabaye passionnel cyane. Muzi ko mu ntambara no muri Jenoside hari n'abazungu benshi bapfuye, hari abazungu bakoranaga na regime ya kera bensuri batakaje ingoma bakoranaga nayo biropuri nangaha, ariko bamwe ndetse bana inkotanyi ziye ku butegetsi zirabagresa cyane nka zivuga ko bafashe ingoma jenoside n'iki byaba mu Bubiligi mu Faransa hano se no muri Leta Zunze Ubumwe ku buryo dosiye y'u Rwanda yabaye passionnel ni ibintu passionnel hari abazungu bo muri Occident hano ibi dosiye y'u Rwanda bayigize personnel. Muri abo nyine hari abo ngabo nari mvuze haruguru bagira ikibazo n'inkotanyi cyangwa se bahoze bari bafitanye tight ikomeye cyane n'ingoma ya kera, ariko hari n'abafite relation n'abanyarwanda, aba bafite relation n'abatutsi, aba bafite relation n'abahutu. Iyo umuzungu wese ugize relation n'umunyarwanda ntashobora afite ikibazo cy'u Rwanda akigira personnel na ko ni biri passionnel cyane. Iyo urongoye umunyarwandakazi w'umututsikazi niba abogamiye kuri Paul Kagame n'iki ingoma ye uri umuzungu biragoye kugira ngo were kugira yere kukwatrena muri ibyo. Niba urongoye umutukazi biragoye kugira yere kukwatrena mu byo kurwanya ingoma niba ayirwanya activement cyangwa passivement. Ku buryo dufite muri Occident abantu benshi b'abazungu b'abenibihugu inangaha bafata ikibazo cy'u Rwanda aho kiri personnel. Nshobora kuba urugero nk'uriya mugabo witwa Gauthier warongoye umunyarwandakazi yari mu Bufaransa, mubona ukuntu abifata. Nk'urugero mugiye kumubona yuko we rwose ni igisizi, cyangwa nk'umuntu witwa Philippe Reyntjens ukuntu abifata, cyangwa nka Ambassadeur Suine ukuntu abifata, cyangwa wa munyamakuru witwa Verlinde ni w'umuframa warongoye umugore w'umutukazi ukuntu abifata ukuntu afata ikibazo cy'ubona c'est très passionnel ukuntu Michaëlla Rong kubera ko yari inshuti y'akaregenti ukuntu yafashe ikibazo ubungubu cyabaye ikibazo personnel nta n'ikindi kintu agikoretse ibyo. Ya je dirive abana bitureye twasanga kuba yariyangaje kuba yari nk'umunyarwanda baho akamwentrena muri ibyo. Hari n'abandi benshi muzikwa. Murya mwavoka waje kuburana Ingabire Paul Kagame akamufunga amezi menshi. Urya uburyo ni ikibazo runaka cyane. Yigeze d'ailleurs gufatisha Paul Kagame muri Etats-Unis ngo bamufunge ya depositire ngo nyine
ariko Kagame yagiye Oklahoma imani nagiye kwa imani ke ni nuza FBI niyo akinza akaboko Kagame baramwirukansa yagiye gufungwa muri Amerika. Nuko reba nka bariya nk'uriya muzungu warongoye umukobwa wa Rusesabagina we cyabaye byabaye u Rwanda nawe buri yarongoye u Rwanda c'est catastrophe ni ibintu c'est la folie. Urabyumva? Abayahudi. Abayahudi benshi kubera ibya Jenoside nabo bagize la Shoah n'ibindi byose n'ibindi nzavuga ubutaha nabo ikibazo cy'u Rwanda hari benshi cyane abayahudi benshi cyane bagifata personnel. Donc urumva yuko u Rwanda c'est spécial. Hari une opinion kandi abo nabo bafite n'imiryango bafite ibiki nabo tusara ikindi cyongeraho ni iki ni uko hari abanyarwanda benshi cyane kandi qui font partie de l'élite rwandaise yahungiye muri Oxida ni benshi cyane ni benshi cyane hano mu Bubiligi hari 55,000 bafite abenshi babonye nationalité y'Ababiligi bahamaze imyaka irenga 30 urumva nabo bari inséré muri tissu social y'inanga barakora bagira bate bafite abarongo abazukazi abandi barongo iki abagore abakobwa barongo n'abazungu ni ibyo byose muri États-Unis même chose abuze abanyarwanda benshi yagiyeho n'abarya abanyamurenge ni iki byose. Ikibazo cy'u Rwanda c'est passionnel kandi gitusha l'opinion cha cyane l'opinion occidentale kurusha ibindi bibazo byo muri Afurika kubera le massacre génocidaire zabaye mu Rwanda zirengeje kamere zatumye la question iba passionnelle. Ibyo rero ko munyine abangaba nyine batorwa iyo za opinion zabo zinyeganyeze nabo banye hari uko banyeganyega ko nyine baratorwa nabyumva iyo barusaba bagize pression ya za société civile zinangaha donc abanyamakuru les associations des droits de l'homme n'izindi organisations de la société civile obligées au courage mu leta z'uko nawo zimbabwira abaporoso muri Texas no bari mobilisé derrière inyuma y'umukobwa Rusesabagina baranyeganyega gukora pression kuri leta Blinken mwabonaga ukuntu nyine yirukanye inyuma Rusesabagina ibyo byose byaga biterwa na l'opinion interne. Muri ibyo rero iyo opinion zirimo zinyeganyega harimo za muri opinion zituma hari abangaba muri la sociodemocratie na ibyo bita okisme byateye okisme c'est une okisme ideologie nshya cyane cyane ikoreye n'abantu b'aba jeune yatangiye muri Amerika ariko bisigaye bikomeye byageze mu nyina ihame ryayo. Donc, ingengabitekerezo yayo ni uko bavuga ko mbese barwanya la puissance dans toute sa dimension, la puissance. Donc, iyo umuntu urusha undi ingufu umuntu ufite ingufu ahanganye n'udafite ingufu bo bahita bakuzayo ko ufite ingufu ari we uri wrong c'est tout sans considération kuvuga ngo ese yaba ari uri mukuru cyangwa ibyo niba biri niba ufite ingufu ukaba uri guhanganye n'umuntu udafite ingufu ubwo wendi we barwanya iyo ni wokisme ni nka extreme gauche itego
kandi ikibazo yitabiriwe n'urubyi n'abantu batuye kandi wo kisime nyine traverse nyine situmo muri sosiyete muri Amerika itraversa la societe americaine yose ko yonye aho yigaragaje cyane muri ibyo muri Israel na Gaza ko abo bajene bakora pression kuri Etats Unis ngo ihagarike gufasha kuri guverinoma ngo ihagarike gufasha Israel bavuga bati nabo ibyo kuvuga yuko niba na Hamas yarateye yarakoze za pogrom ariko Hamas inini Rwanda ba Palestine kana Palestine ni bo weak ni bo feeble Israel ni powerful donc Israel ni fite tort ni fite iri wrong voilà kwa rero niyo par exemple Paul Kagame akoze nk'ikintu urumva kubera ko lopi za opinion nyine zina zinteresa ku Rwanda hari na cyakini navuze nyine donc ku Rwanda c'est passionnel quoi hari na cyakini navuze ku Rwanda zino milieu izingi zisikiye Paul Kagame kuva yafata ubutegetse zana mushyizeho zakoze ku buryo l'Occident iwa ku mushinga w'u Rwanda rushya nk'agahugu kari prolongement de l'Occident no se nduba nayivuze ari development ya icyo gihe rero hari za exigence nyine za standard nk'ibintu nyine bya demokrasi igahoro nuko nyine ngo bamwitangirizwa ariko ubu ngubu hari za exigence batangiye kumukoraho uko kameme hari une certaine forme de démocratie agomba kwinventa pour le Rwanda liberté de presse liberté espace démocratique et politique etc. Il y a droit de l'homme et tout ça. Donc, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, etc. Bon, on a un peu exigé, il y a droit de l'homme, il y a un peu de gouvernement, il y a un gouvernement de la sociodémocratie, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, e come una prolongazione oxida. E si trova a dire, ok, non è una prolongazione oxida, non è applicata a un standard di oxida, minimo qua. Dunque, è un conflitto come... Io, la cosa, per esempio, è un flagrant. La cosa è un bisaccusa. Io, mi ricordo, è un bisaccusa. Una curia, per esempio, Judy Riva yavuze ko nonuza na Mark Michaela Rong bavuze ko ngo ambassade z'u Rwanda ngo zashatse ko ambassade ziba menace muri liberté yabo nk'abanyamakuru banditse ibitabo etc bakavuga ko ubuzima bwa buri menace yuko baba telefone batelefoni umukobwa we Michael Rong Judy Riva yavuze Michael Rong avuga ko bamumenashe ibirwa bamutera ibitero kuri za réseaux sociaux n'iki byose urumva je driva na mikaro n'abazungu kazi nabo donc no kandi n'abanyamakuru mu société civile occidentale canadienne et britannique basakuza ku isi hose ibyo nyibyo bihita bitusha l'opinion kandi un président muniga bene sabazungu cyo nibiki karakana mena sinayi wacu bigasakuza bigateza doko bigateza cyazo yo bira bya ingabire n'aba ingore nyinshi zirwanya Paul Kagame yani kibazo kubera ko justement la sociodémocratie hano muri Occident cyo no kisimi yongiye uko se ku mugore ari feble uko umuntu wese w'umugabo uyataka ku mugore ko se catastrophe ko ni grave umva nubwo gose mushiti wawe yavuze ati utebese grave ngo no ngo abagore hano ngo yego nabagore ariko ngo harimo abagore babaso
aba sosiere ngo tubafrapa ngo dufrapa bagabo etsetera ino ntabwo bipasa eh abagore kandi kibazo burya Paul Kagame nyine muziko hari paradox iteye ubwoba yerekeye Paul Kagame n'umuntu nyine uruzwi kuva mu myaka 30 ishize yuko apromoting abagore kandi nibyo amugore aho agaciro mu Rwanda byaba cyabyo kwashyira muri paroma no mu nzego za leta bakaba benshi ariko byaba no muri society kuri yavuga ati ntabwo mugomba kwita abagore kuri bise umugore yahawe agaciro mu Rwanda ariko nta wundi mu president numwe tuzi kwisi uretse uriya wa Irani nyine kuko yagresha abagore we ni ka special ko yagresha abagore muri liberté yabo abuza akabwira ngo bambare bya bintu byo kumutwe akaba mbese yataka abagore mu bintu byinshi cyane donc afite abagore benshi bamurwanya bajya no mu mihanda muri ra ariko naho ndi mu president tuzi ubu ngubu turimo tuvuga na yabo umwami w'u president ufite abagore cyane cyane b'ingare ingare ni kuva wa mugore wahagurutse akavuga ati nange mfite ijambo muri societe nange mfite ijambo mu rugo nange mfite ijambo muri community mfite ijambo muri collectivité mugore kandi ni ibintu legitime nta muntu w'umuperezida n'umwe tuzi ngo ufite ingare zimurwanya nka Paul Kagame sefu itego doko ingare mwazi zimurwanya kuko nka ingabire ari ni nka we niwe ngare izirusha intambwe kwa niwe abagore bose bavuga ati bavuga ko bo bose bamwemera abo izo ngare zo zirwanya Paul Kagame murababona tuvanye uva nk'abariya navuze abazukazi diriva Mikaela Long muziki banditse ibitabo birwa birukanka bakora amakonferanse ku sosi na za nouvelle zelande ye kuva ngo Mikaela Long yageze ngo mwizi nouvelle zelande se kuna yamenye bajya gupresenta igitabo cy'akarengera rero bicho yanditse kuri karengera igare z'abanyarwanda kazi atsungabire ari babandi bibumbiye muri association ingare ategwa baba intellectuel nyine bashyiki ingabire indi yitwa ngo igikora umunsi mukuru wa ingabire ngo association internationale des femmes ibi n'ibyo anya bagore barimo nyine abantu b'amasasu benshi cyane bari ku migabane yose muri oxida bari mu bihugu byose avuga nyine zigatizazo ubyongeze no mu Faransa mu ndimi zose hari zirya ngare zo kwa Kayijuka Pasteur Kayijuka w'umunyakibuye abyaye ingare gusa zitegwa doko ari mu mukobwa umugore wa Rwigara witwa Dorine ari mu nawe Tabita ari mu nawe Kayijuka Emerance ari n'abandi bagore mwabonye tapaje bakora no nyine muri Canada mu Bubiligi ya nose biza conférence de presse ibiki byose bajya kuvuga évidemment banavuga no ku mashine basansibiza abanyarwanda etc ingare zo mu Gicumbi ko nibuka aho ni aho mu Gicumbi na leta ubwo ari witwa Dada Gasira aho nyikunda meze navuga ngo ruvuga nyine kumva kavute andi ari abagore kwa ari witwa ando muri Canada w'inzobe cyane wandika kuri Facebook cyane kora kujya no muri gano cyane ndamwibagiwe mukundende hari yani hari ingare bitwa Mukankusi babandi muri za Ranis irwa bazenguruka bavuga ari yo adoniza neza babandi bo kwa bakikije atebuke akugore benshi muzi nyine hari wo nibuka nyine uvuga sikatizazo bitwa doniza neza uvuga mu gifaransa akora n'ibigano mu cyongereza interview abazungu akavuga nabo tusa
hari ingore nyinshi hari wa mugore wa Sendashonga wa Siriaka dokteri sinzi yari amubonye nawe ukuntu ameze hari abo ngabo bariho no kwa Rutayisire umukobwa wa Kiromba witwa Jean Rutayisire nabonye yagiye no gutemwanya mu rubanza ngo rwaonana n'abandi hari babandi bo kwa padiri abagore bo kwa padiri bandi bafuminisire iki n'abandi kandi nabo baba barize bafite rezo mu bihugu barimo bavuga n'abazungu wenda barongwe n'abazungu abandi barongwe n'iki hari yangare yindi imporoso niba ari umwevangeliste niba ari iki ngo kandi bari koremani apotre kure muri muzika ni benshi pe oro uretse na okisime nyine ivuga ita abagore ni febre na ko nyine ubwo rero Paul Kagame nyine hari abo yafunze wa mukobwa ari kuganira n'imwe hari abo yafunze uwo yafunze umukore we Rwigara na nyine birasakuza ku isi hose kurya umugore wa Rwigara afite na nationalite y'Ububiligi nyine igasakuza umukobwa we nawe afite nationalite y'Ububiligi ngira ngo niwe muri Amerika sinzi ngo Diane bigasakuza inaha ati yafunze abagore afunga Ingabire birasakuza ko Ingabire yabaga mu Burundi nawe n'intanga bamuzi afite rezo nawe abazukazi babandi bajya bajya mu ibyo byose biri mu byo apfa na la sosiodemokarasi kuko nyine bavuga bati dok nanga la sosiodemokarasi ntabwo yetesa kuri Afurika niki ariko nk'umuperezida hari ibyo akora yatushe kuri za minorite birya bya homosexuel LGBT ibyo Paul Kagame najya bikora yatushe ku bagore yatushe ku bana no kandi yatusha bigasakuza bikagera ino biza media zina cyo gihe hari za associations zihaguruka zanuza za bibikiza la societe civile ina hari gihaguruka bigasakuza niyo tujije ku bintu by'isimba bisimba no kingagi ibintu byo bikako bya Imana buryo gize kibazo ko abaye gihe ngo bakoze traffic ibintu kingi bya byana by'ingagi bya biri mu bintu byamukozeho nuko umugore wa Defada Gengagi yarapfuye muri icyo gihe bakaba yarishwe c'est grave icyo gihe uwo mugore wanamukoze wo filime yitwa Legorie dans la brume muri ibyo kare l'américaine la iyo ukoze ku bintu by'ingagi by'ibisimba ugakora ku bintu bya ekoloji byateye nyine bya ekoloji ukoze nk'ibintu byo kwita nk'amashyamba n'iki icyo gihe ujya n'ibibazo na la sociodemocratie occidentale iki kibazo rero cy'ingare z'abagore icyo mu bibazo Paul Kagame agomba kureba ukuntu yabyitwaramo akirinda ko umubare w'ingare zimurwanya ku isi wagenda ugabanuka ibyo biri muri za inclinaisons za regime zigomba kuba agomba kwirinda kuko ubu ngubu gutangira nyine afeti wenda ndangire iyi parti nyirangeza ngaho ko hari ibindi byinshi navuga ariko yakwirinda azagera ndacyo ko azabikora azabigirwa inama bajyana mugira inama ko nyine akagozi kagiye gucika nk'uko mubibona nyine badabutsa za jamane y'abanyamahanga bari muri leta ye bamufasha za lobize kwirinda gufurapa mbese ya politike ye yo gufurapa sikwavuga ati mwampitiyemo guhangana ariya politike yo guhangana nakeka ko azagerageza ku cyane cyane avec za kategori zimwe na zimwe z'abanyarwanda hano uvuze abagore ariko ubutaha hari indi kategori nzavuga donc akayageza kwinjira
igihe abaye conflit n'abagore n'iki byose abantu nkabo akagerageza gukemura conflit atagufrapa gusa gufunga cyangwa mbese guhangana ibyo akazaba inflexion nyine ya regime mu iyo sens ariko uyu munsi reka mbe ndangirije ahangaha haravugwa ararekwa ntashira akabona ubutabazi zakoze u Rwanda n'igihugu kitoroshye.